energy noya izo nini muri kuzinywera he. Izo energy ni energy noneho zirenze zo mu mutima indani. Birirwa muvuga ngo big energy. Nkabona uruganda ruri gusohora udutoya. Small energy. Mwebwe izo big muri kuzigura ngo natwe twihahire. Nawe isusu ujya ku ruhande rw'iwabo uyu mukobwa. Hoya ngirwa bafite rezo. Ariko ni ushaka ko umwana ajya gushukura akazaza ameze ngo kandi boyfriend wiwe fiancé we afite ibitekerezo. Oya ariko se ninde ubwe okay ikindi bagiye gucura ku buryo bashaka guhita bajya kubana babaye bashaka bavaraga bakazabana mu buryango bemera ahubwo agatangira kwishakira cyaziga iki kimasango nikigire gutya kiza kigira ibintu gikora hangaha kinagire n'iki nibonere no mupetu yirukanka aho mu mbuga iwanjye rozigi Kikari TV izamuka hejuru like share subscribe byose ni bingenzi komenti kugayana turabikunda cyane. Yep, mwongeye kwirwa abakunzi bo mu Gikari TV MK TV uko bishaka kose n'ibisanzwe niba abasore banyu dukomwe n'umusore Zigi akaba n'umugabo wamuganiwa. Oya ndi n'umugabo kabisa abantu bajye banabyumva neza amazi nagakiri yandi ndi status muri kumwe na Nate nago mwabyemera wewe mu mwihore naye no mu big energy nk'ibisanzwe hejuru cyane abundi ze energy mu muri rimba nabanyibona kwa ruganda rukora amafarini tugikora energy noya izo nini muri kuzinywera he. Izo energy ni energy noneho zirenze zo mu mutima indani. Birirwa muvuga ngo big energy. Nkabona uruganda ruri gusohora udutoya. Small energy. Mwebwe izo big muri kuzigura ngo natwe twihahire. Ahubwo rero buriya none hari n'ikintu ushobora guhanirwa ngo big energy. Ni nka kwa kondo ukora icyaha ugasanga amategeko runaka ugasanga ngo hari itegeko utaruzi ko ribaho kandi rigomba kugwana rititaye kuki ko warurizi cyangwa utarizi. Ikintu bita kuba uriho uri umujene udafite mituweli utazi icyo bita big energy cyari cyo bro utazi ibiro byawe ni ikibazo gikomeye cyane twigurira. That's big energy ni ikintu kirenze cyane ahubwo aba big energy bose ahubwo mboneyo ndabasuhuje ariko ngo aragajama ngo kamaze iminsi ngo kari kunyataka niyo makuru maze iminsi no byera ko karashaka gukora big ngufu nyuma big energy gashaka kunkora big ngufu ko nimba arimo kukwataka rwose ko n'ubu ufite ubwoba mbese umuntu akwatatse nuko nabonye byafashe indi ntera man byafashe indi ntera umuntu arakwatatse urangije hano ubwo gakwiye ku wundereka nkubwizwe ndamenye uwo muntu neza twebwe kera ariko munsi nanjye nyine nahagurutse turakora big ngufu nkubwizwe bura kera twebwe umuntu yakwatakaga mwana yaba he muri football urumva kera football tukikina twambaye kirenge urumva umuntu yakwatakaga ukabona ntuze rifa cyangwa rubitre yanze kubyitaho wowe gahunda kubitaka icyo bita igice urumva igice turakizi mukubita icyo bita igice ubundi ukavuga atakugira ngiyewe nzakujyane akugira ngo ngiye nzagende njye kukureka ariho uzajya kundeka ariko nkaho urumva oya ntabwo ndambabaje cyane ndamenya neza ibyiwe ariko nibiba ngombwa turakora big ngufu. Oya ariko nibyo niko bimeze big energy twe turakora big ngufu ubundi wagakwiye ubwo umva ubundi wagakwiye wabikoze kare mwatangiye kwamamariza inganda hato na hato. Oya that is a big energy, that is not energy. Mu byumve neza cyane iyo miyago murimo murakora yagoma murimo murazana akora musaza hejuru cyane kwanza ura musaza mbere yuko utangira man big up kabisa, shout out to him. Ewana umujene mukuru cyane w'aba big energy ubu nawe winjiye muri yo team muri headquarter ndabasuje cyane mbo yaka man ngo byanafashe n'indi ntera. Oya byafashe indi ntera gutinya ngo no kwinjira mu bubari byafashe indi ntera mubwiza ukuri sibyo. Ikintu kimwe nakubwira hari ukuntu ubona abantu baragiye bakigira abantu badanje bakigira ibintu byadanje bidakorwa ariko
Birashimisha iyo ndi kubona abantu bamwe bacitse babize cyakora shaya bafunze iminwa cyera abantu tuba turamiye ko yabafunze iminwa abantu bari gusakuza buri munsi man uziko ari umukobwa nabuze kuri nose kuri iyi mihanda na ntabwo nari nzi ko ari umuntu ushobora kujya muri silent mode yaramujibije mbizi ntabwo nari kujya muri silent mode wallahi basigaye birebera kure naki musaza werana headquarter of the big energy wallahi hejuru cyane hari abatipe babi cyane bamanura abantu ku ma space urabazi urabona space bayigize nk'ikisi ni nko ku rukiko urumva ariko nabona bameze gutya batangiye bamanuka barafilipinga bagira umva ariko ubu ngubu nkubwiza kuri muri ntabwo bakubitaga kumwero batugize badakozaga space kandi ugiye mugomba kwitwararika ukagenda umeze gutya ugomba kugenda nk'umumarayika witwararitse ntabwo bakubwira ngo turavuze ngo uvuga ibi iyo utavuze ibi ngibi ubu bose noneho bumujamo umwe wenyine uyu bizaragize uzabahanza jimije indirimbo zabo ari uri kuvugwa gusa man hari indirimbo rwose zari zaje ziri kwigirishwa gutya ubundi hahita haza icyo bita saga yigira ngo gutya Tukora ni umuntu ashake muvuge ngo ni big energy ko aya ni big energy man hejuru cyane ameza ngaha ari uri on top ari uvuga ubundi ngo baravanga muri iki gihe nta hit ikibaho ngimara igihe kingana iki byibuze buriya igize muri kwezi wa muntu icyumweru ariko the big energy hejuru cyane muri headquarter umusaza aba yashwanyuje imitima y'abantu bariyebye bishwa n'agahinda urumva ntibakiryama barasinzira bakarota nabi bakarota umusaza umusaza wari ufite amasuzuma bihe byashize akayakuraho baramurota ari kurebera muri filime bakamurota brother shaka ubwiza kuri aya karakano nako kaba karenze kabisa tuba dukeneye n'akantu nka kari umuntu aza hiting abantu bose bahite bubama kubite bose bahite bubama bajya hasi kabisa brother warakoze umva wallahi ubundi uri lion sinkubeshye uri intare kabisa byo mu muryango wa yo so rero zigi nago twakomeza ku bintu by'ama big news energy ibyo byo byarangiye n'ibyabo barwana intambara zabo bafite uko bazazisoza twigarukire iwacu nyine hano mfite umuntu watwandikiye nyine gize gutya arandika ati ngo muri aho sinshaka kuvuga ko mumvuga amazina yanjye nyine ariko nshaka ko mungira inama mfite umuhungu dukundana nyine n'umukobwa of course urabizi nabo banatanga ibitekerezo kugira ngo n'umuhungu wireke ngo avuge ibyo ari kunyuramo mu rukundo biragoye rero yarambwiye ati mfite umuhungu dukundana ariko mukuru wanjye abambwira ngo iwabo ngo nibabyebe nyine iwabo umukobwa nibabyemera ko babana kubera ko iwabo w'umuhungu bakennye kandi iyo nganira n'uwo muhungu mba numva afite ibitekerezo byubaka ku buryo nge kuba iwaba ari abakene ntacyo bintwaye pe kandi nge ndamukunda nawe arankunda asinzi ukuntu apima ukuntu amukunda ibyo ni ibyiwe nibyo turubuze kureba turaza kubireba none mungira inama mureke kubera ko iwaba ari abakene twari tugeze ku rwego rwo gupanga gahunda zo kubana mukuru wanjye we yarashatse kandi ababyeyi banjye bumva ko ibyo ababwiye ari ukuri nyine nibo bumva ku buryo nje bari kunsaba ko namureka nyine kandi ndamukunda nyine nubwo akennye rero arimo aragisha inama ati byagenda gute kugira ngo umubano wanjye nawe nyine no mu rugo mukuru w'uwo mukobwa nyine yarashatse kandi wabo bumva nyine ibyo avuze ko ari byo ari ukuri nyine umukuru we ntago ashaka akashakana n'umukene mutinde nyakuye muri famille umudiri umukene kurashaka kubyita ariko byaraciye twati turika kwiyahora kandi byo mutipe yavuze washi gutese aho gushaka amafaranga uri gushaka girlfriend aho gushaka amafaranga uri burashaka umukozi akobana ikindi gumuga afite ibitekerezo ibitekerezo yavuze amafaranga oya ariko ibitekerezo yo gukoresha iki ibitekerezo ashaka kuba bifite nibyo ndabyumva
kandi waba uwo mukobwa baranesitos abaherwe bari za Musanze tuzi situation y'ukuntu barongoye bari abashumba base bukwe bakabatera support muye mwaka tujye tureka kwibeshya sinitaye ku mwaka ariko ni true story ni ibintu byabaye ariko izi saha bizatuma abantu biyahura sibyo ahubwo vuga ngo ababyeyi b'iminsi gafite ubugugu urumva nk'aba nta muntu ushaka kujya kwica umwana we nagaruko mwica nimba afite ibitekerezo kuki atabikoresheje ngo ashaka amafaranga hari igihe uba ufite ibitekerezo ukabura igishoro none se ubwo we ntabwo bifite njye ntamushaka gushija kwiyahura gahunda y'ubwiyahuzi ifite nayo ndimo ariko tutavuze ngo wenda ngiye ku bwanjye ukuntu mba mbyumva ndumva nimba famiye imwe ikennye indi ikize irayuririraho irayisapoti iza kuyikonsoma sapoti rega ikintu ushaka kwita sapoti hariya mu bijyanye ikibazo cyane mu Rwanda nuko hatari hazi iriya sisiteme urumva ya grande reka mbabwize ukuri byibura bakabasapotinga abona biri kwanga bagasesa amasezerano Nedi mbara nkubwiza ukuri hari akantu kamwe maze kubona kikosa duhoramo ni ukuvuga ngo ubundi umugabo uri ubundi umugore ukuntu aremye uzarebe ukuntu aremye umuntu uri soft urumva buriya n'umugore nta nubwo yagakwiye kuza mu rugo iwawe nk'umugabo mwaze ngo kwirirwa agira utengwa akora ngiki urumva ari amagambo dukunda kwivugisha ngo umugore ngo urashaka ngo umugore ngukora niki uri kikwereka ko wakubiswe byanze wivugisha ko umugore ukora z'abasilamu ubundi baravuga ngo umugore reka nukuza akarira abana iki umugabo wakwiye gushaka umugore ufite ubushobozi bwo kubana n'uwo mugore ibyo kuvuga ngo ufite ibitekerezo nta muntu ushaka kureba mu mutwe wawe ushobora no kutubeshya ko ubifite ibitekerezo se barabifata mu ntoki ariko se baraganira nk'abakunzi akamuha ibitekerezo akamubwira ibitekerezo buriya kuri ino si kabwira akamubwira uburyo agiye gushinga n'uruganda rw'imodoka kuri ino si nta muntu utazi ko akumva iyo mibare byafamo Nedi nta muntu utazi kugira inama kuri ino si niyo ibintu byaba byaramunaniye abantu benshi bose baba bazi kugira inama urumva ugendeye ku bantu bagira abantu inama ukabigendera ngo bari abantu ngo bararenze isi yahita irangira ariko n'aba motivation speaker aba motivation speakers nabo bakugira inama ariko atakora na padiri bagakubwira ngo mwumve ibyo mvuga ariko ibyo nkora byo nimubirebe please nimubyiteho mubishyire ku ruhande rero si byo nibiki ibyo rero ni nk'ibyo byose iyo umuntu afite ibitekerezo tubona ari kubishyira mu bikorwa kereka ari nk'umuti umugore bakwandikiye ni umuti bakwandikiye se ariko umuhungu ushobora kuba yenda ari ibintu wenda ari ibintu atavuga byinshi cyane ushobora gusanga iwabo w'umukobwa atari wa muhungu nyine uri hasi wo gusabiriza ariko bamupingira yuko atari kuri level n'iyabo yo kuri urwo rugo ukuntu bahagaze kandi ntabwo abantu bose baringanira sibyo hari n'ababana nta kintu bariho ariko bafite fondasiyo abo nibo bari babyara abana bitwa Hakizimana urumva barada tuvugisha ukuri urumva Nshimiyimana Hakizimana urumva nzamwita kuze ntagira abantu dukomeretsa ku isi oya ntizagira ubu dukomeretsa ariko reka mbwize ukuri Hakizimana uvuga ati sha Imana yanjye Imana nabana Imana izabijyamo rwose naho ubundi njye sinishoboreye ndayamanitse urumva subya Hakizimana wa mbere ugakubitaho nabita Nahimana urumva gahitamo kubikiriza biza umuremyi mukubitana Nahimana bizubere nyine igihe kimwe Bizimana muragije koko Jesus akubura yangwa muragije Imana ariko ngo habe uruhande rumwe ubukene bwo budindisha mu rukundo buradindiza urakoze cyane urumva nk'uwo muhungu we mu mutwe wiwe afite umushinga ariko umushinga wiwe
nta viziyo ufite ariko ikintu ugendana mu nabwira bwonko cyo nuko abantu benshi kenshi hari baba banagushutse, hari abantu bagushuka, ari igihe uri kumwe n'abantu nyine bakakureba wenda nkabura witonda okay, kwanza nanatandukanye icyo bita kwitonda no guceceka. Bakabona ucecetse bakavuga ati nyamara urumva yarukundo abantu batwoshya wanjye korango bene ngo wabuze ngo uri umusore ngo nyamara ngo buriya iyo migisha ngo uyishatse ngo uranga Imana se Imana ariko iyo Mana niyo muri Afrika gusa abasore mwe muragira Mana arya bambwiye ko banavuye abasore dore n'uriya muhungu uri inyuma abasore ni nari inyuma bana spendinga byinshi ubura hara yicaye inyuma ya kamera arimo aratekereza ati ndaca kwa Nubiraha iki ndaca kwa Korode Mucoma andebere inyama nziza yo ku mugongo yumutse ariko muganya gato yadukubitanire mugatsata ari garakumara actors ari maramwe kumakabye arimo aravuga ati hano bateka igihanga ugaranga bateka igihanga ndebere ngo yanyama ngo bitiranwa n'imodoka zo mu Budage ngo yumutse nziza urumva abyerebye ari baragenda spending ku ruhande rumwe hari je nawe baspendinga byinshi okay ndabyumva rwose ariko ibya spending atari ibyo ari kwinjiza ibya ubwo yinjije akahita bizora nguzuguri n'umuntu atarabasha kwihaza nigutajya kwivaga mu bintu by'ingoko tujye tuvugisha ko naranihaza no mu kabyeri baye ngo narihaza na kamitsingi uragize ujye kuzana undi muntu kandi kamitsingi kurande cyangwa udufanta tukagabana no ekizo ibintu cyo kugabana nimba nkwaga dutatu ubundi umugabo wa kera ubundi ni ukunywa dukeya nimba umugabo azi neza ko arya wenda tuvuge nk'isani nini cyane y'ibirayi n'ibishyimbo urumva bidakaranze mwana yagombaga kuba azi ko ari buhaye nk'isahane enye kurya igisahane cye kinini cyane urumva bikunda kwita isiniya ari buyirye wenyine ntawe ugira ute ntawe umuhagaze hejuru ubundi sibyo abagabo babaye ba fake nta mugabo wa kera nta nubwo yasangiraga n'undi muntu wicara ku isiniya yawe urumva bari kukureba urumva ibintu byarahenze ujye nabyibuka ubuzima bw'ihenda okay nimba byarahenze rero ubuzima rero buhenze bya bindi wabonaga bikanga urabihindura ariko n'amasambu yabaye make ariko rwose pe hatagira umuntu uza kwishuka nk'abantu nawe ujya ku ruhande rw'iwabo uyu mukobwa hoya ngirwa bamwe bafite rezo ariko ninde ushaka ko umwana ajya gushukura akazaza ameze ngo ninde ushaka ko umwana ajya gushukura se kandi boyfriend wiwe fiance we afite ibitekerezo oya ariko se ninde ubwe okay ikindi bagiye gucura ku buryo bashaka guhita bajya kubana babaye bashaka bavaraga bakazabana umuryango ubemera oya barakuze wenda bihagije oya bihagije aba bantu ukuntu ndi kubumva biririsha nta bibazo byinshi baciyemo oya muri iki gihe sinzi abana bari kwishyushya ugasanga urumva ari n'abasaza bagifite 37 bakiri aho mu kibuga bari kugenda bareba uko ikibuga kimeze urumva bavuga bati ikibuga kiri kunyerera reka tugenze gake gake nanone ngatekereza ko uyu muhungu yakubise imibare yabaze imiryango ashaka kubasaruramo urugo hagati ninajyana ibitekerezo byinshi mu bwonko hari ahantu nta kintu nzahakura ibitekerezo mu bwonko ibyo bitekerezo byo mu bwonko ntacyo bimaze ajyana ibitekerezo byinshi buriya reka nkugira inama mu tipe sibyo nimba kuko ufite ibyo bitekerezo wakakwiye kuko rikoresha uwo mukobwa ugashaka uburyo ki ibyo bitekerezo bimushyiramo ku buryo mushinga akantu mukagakora agafata kuri nimba kuko ashoboye kuba yagera kuri amafaranga y'iwabo kuko sinyeka ko izo amafaranga wenda bazamuha ibirongoranwa n'ibiki ari byo muzajya gukoresha mu mishinga muzatangira muri komwe nimba kuko uwo musore afite ibitekerezo yari kubiha uwo umukobwa agafata ayo mafaranga bagakora imishinga bagatera imbere nimba ari iduka bakarishinga ubundi bakagumana icyo gihe umuryango ntabwo uzagira ute bazanikwa kwanza aho ngaho dayeri nibajya no gukwa bazakora muri amafaranga business nashagwesha umugabo agaciro avuga ati business ashaka kwita uwo mugabo nyine akaba yimutijeho mu izina urumva kubera urwo rukundo rwabo deni bakabana neza
kuki uwo muntu w'umunyabitekerezo adatekereza ibyo bintu wabimbwiye kandi jewe namaze nyine akibimbwira ko twavuganye n'iki nahise mbyumva nshaka gusanga umutipe we yarabaza ati rwa rugo umunyu urahari kabisa cyane kabisa n'isukari irahari ariko kandi jewe hari iwanjye nta sukari mfite ngomba kuyikura hariya ahantu akareba ntago azajya gukorayo akazi k'ubuzamu ntazajya kuba y'umukozi wo mu rugo waho. Indi shuwa yanyuma ihasigaye no kuzana ibitekerezo by'urukundo ni kumutekaho umwana w'abandi mitwe ahubwo atereka mwinjize mu rukundo none mara kurwinjiramo nawe ubundi rurugo mbe ndarwinjira none agasanga umukobwa n'ubwo yarakariye mukuru we ashaka gusaba mukuru wafite nawe ibitekerezo n'irindi no kujya kuko nkuko nahoze mbivuga ngo yivugiye ngo arankunda ngo ndebye ngo ndamukunda ngo ntarankunda nibaza bipimye ati ibi bintu by'abakobwa byo kurusha abasaba amafaranga ibyo ni ikibazo gikomeye cyane kurusha ibintu byo kugira ibintu by'amafaranga oya binabyo biri kugenda biho umukobwa ugasanga man akusinzi rwose oya ariko sinzi Imana nasigaye yafashe umunzani rawucurika ubundi iwabo bahungu bakwiye kuba bafite ayo mafaranga ubuze umukobwa oya ikintu nabonye iyo umuhungu yabonye amafaranga ahita agira ibitekerezo byo gushaka kugira umuryango ashaka gufasha undi muryango afashe none umukobwa yabonye amafaranga ibitekerezo byo gushaka bita bivamo barahari ingero nyinshi nawe arabazi ndabizereka gushaka bari abantu bacu yanyiza wahita bivamo ahubwo agatangira kwishakira cyaziga iki kimasango nikigire gutya kiza kigira ibintu gikora aha ngaha kinagire n'iki nibonere n'uwo mupetu yirukanka aho mu mbuga iwanjye rero zigi hajya avuga ariko akazi kose ni akazi oya kasigaye ari akazi ariko nubwo igisigaye no kuzakandika mu tuzine dusanzwe kujya muri RDB kwandika muri RDB hakubundi hari uwakandikishije bakakanga se ubundi oya kibi nizino uje ukita abantu ukisi si ubusayidizi ubufasha ngo ni ubusayidizi none musada ukabango naomba musada tukusaidiaje kampani akavuga ngo dutanga n'ibiraka byo kujya byatari byo kujya gutera inda abakobwa bagumiwe oya niko bimeze bro ariko ngo bafite amafaranga ariko nibyo reka biraje bizamere nk'akazi iyi si yose urayireba tuvugejeje kuri iyi so uri kuyireba urayibona uti ku buryo cyaba ari gitangaza se bibaye niho biri kwerekeza ikibazo nuko bizagerayo hasigaye mbarwa muri iyo kampani abandi bose barayobotse oya urasaza ukavamo oya ramvuga gusaza abasigaye bazaba ari mbarwa bose nabo bakeneye abaza kubagiga amungani wanoza abasore asigaye nabo bashaka babagiga koko se ese ntabwo bazi bandi bamwe bashyize hanze ngo baryamye ngo bashyize hanze ibintu by'ibipipiri byabo rero wabonye wowe batari ntuza abasore wabonye atakenera umujiga n'atarapfutse ariko yari kwikoresha ariko ngo yajya ngo yemeze yuko ngo ibintu bye ngo bikora ariko nk'inama twamugira kameme ayene kwikebesha kabisa umusaza nadusebeje abasilamina lila Muhammad Rasulullah yala batazadukubitira yaruguru kuri mirongo ahubwo arakobetwa ahubwo arakobetwa bebako ubira icyaro cyo bisiramu cyo kubita ngo ni nka 50 harya mutipe si bakubita ku kibunu utanakora uyubeshe ugakoraho afite izina ry'idini izina ry'idini kabisa muri makero ndo ryivanze n'ibisanga none sana ahubwo niho none iyo mvugo nibwo none yagira ikisobanuro cyajya ndo ryivanze n'ibisanga ku rwego none rwadanje rwose none uri professional yalla mana yanjye gire n'inama mushiki wawe shamani inama giye ngugiriye muvandimwe we okimunze ko ufite ibitekerezo rwose ibyo bitekerezo ufite ibitekerezo kandi nagare wagishije inama no umukobwa wagishije inama okay ko umuhungu afite ibitekerezo kuki ibitekerezo afite utabikoresha ibyo bitekerezo koko ni uri kubona ari ibitekerezo mu buryo uri kuza kubaza ese umuntu ufite ibitekerezo none waje gusaba ibindi bitekerezo kandi umuhungu afite ibitekerezo
oya ari igihe ibyo bitekerezo bye ntabwo ari ibintu by'amanama, ntabwo birimo. Saba mungana ibyo bitekerezo bye birakora mwana. Kurangise nk'ugarukira ibyo bitekerezo. Umukobwa igihe uri kwita ibitekerezo bafite ibitekerezo. Ese nubwo ko gukunda, umeze neza, kuri mwiza, kugenda neza, kuseka neza mwana. Ibyo bitekerezo se byubaka. Ko namubura azapfejo. Oya wenda sinzi wenda muri comment reka tuzategereze turebe kintu oya n'abandi bamugira inama bitewe ariko nuko nabo bari kubyumva kuko jewe icyo nuvuze ni ikintu kimwe areba umuhungu ufite ibitekerezo koko nibatangira batekereza kuri ibyo bitekerezo barebe nimba ari ibitekerezo bitekerejwe neza bifite nyine intumbero. Ibyo bitekerezo byatuma abantu kubatekereza nanone icyo kintu nawe ugubangara ibitekerezo ni gute nimba umukobwa afite access yo ku bintu byitwa byaza n'ubukungu wenda tuvuge nk'amafaranga cyangwa ibindi bintu properties wenda zatuma batera kubera icyo tafashe ibyo bitekerezo yafashe ibyo bitekerezo by'uwo mugabo bakabihuza n'ayo mafaranga cyangwa n'umutungo bakabibyaza amafaranga bakikiza amaso y'umuryango nyine bakagira ibintu bakora by'iterambere bahimba iyo nkwano bagirete bashake bayifatanye urumva kubera ko bakundana ibanire mani ntabwo turi kubarwanya mani turabarwanya tuze tukurongore se bitekerezo ubwo nyine ko nanjye mbyumva uyu mukobwa ubwe n'umuhungu babanza bicare baganire bafate intumbero nyine yaho bari kwerekeza urwo rukundo rwabo. Wenda umuryango ntibawusuzugure bawugisha inama wumve nimba ko kubashyigikiye ariko umuhungu abe yagaragaje ko yanateye n'intambwe cyane kabisa zo kugaragaza ko ibyo bitekerezo yari atagenda akaba yiryamiye pyo muri geti wabo yamanitse akaguru kandi ati rugo nzarwengeramo nk'intwari ngende agasukari nkakure ibintu byo gushaka kurya isukari yuzuye umufuka mane baramani birangire atanamubonye abatipe benshi mwana muraducisha amazi uno umuntu w'umugabo abiri ibyuya barabizi ibyo ruva kagira uti akaza bimeze neza ameze gutya furu urumva kandi abenshi kandi ariyo nzira bari kwinyurira ntabwo ibyo bintu wapimwe abasaza mwe kudusebya cyane cyane abo munsi ya 2 kuduteza abantu nimba byaranze mwipowere wallahi ariko abana bo muri 2 barukuntu biyaminiye bakanabeshya bagakora n'imitwe urumva bagashakisha bikava mare kana mase yagase ya 2 ndabati man ni hatari birakomeye yihangane nyine we turareba ibitekerezo by'abandi je kubwanje ndumva ari ku ruhande rwabo bwawe bakwicira akaganira cyane kabisa umusore akabanza akanerekana ko ari umuntu w'umugabo nyine yamurwana apana kuvuga ngo aragenda yicare ngo ategereze ngo ibitekerezo nawe ni nko yavuze ngo afite ibitekerezo ibyo bitekerezo bye nakuremo 2 abishyire mu bikorwa ariko kubigendana mu gikapu na za office za mugabo ushaka kuba president guys mu gikari kabisa nibihoraho ni akagaruka reka tuvuye gutyo abantu bafite wenda n'izindi nkuru zisanzwe abifuza kudusura abifuza kuza kuganira nisanga abana muri isanga ni karibu murebe namba hasi murebe namba tushyiraho namba ushobora guhamagara wo niyari yose mwese ushaka kuganira kiwahamagara ikindi umuntu utarakoze subscribe ndabinyize kabisa mumanuke mudutere inkunga mudutere courage tubashe nyine kugira courage zo kugira ute gukomeza kubategurira ibindi biganiro bitandukanye byo mu buzima busanzwe akashya mukibuke nyabone nayo musharinge bavandimwe z'ubukoko namwe we bibatwaye ikikweri kiri gucumbagira ko kandi urya pya rimwe bikabirarangiye nimukajye mugorana mani mukajye mugorana ubundi se gucumbagira nawe nimubafashe no gucumbagira basi mwagare neza kumva mudufashe abantu dufashe nkuko mufasha abandi namwe muzi ariko mube nk'aba big energy nyabone big energy ahubwo hano hejuru cyane nese nkubeshye yabse dash nawe utaha murakoze cyane ngiyewe abana ni zigi nk'ibisanzwe
nk'ibisanzwe mwari muri kumwe na Neydi mu Gikari TV nakagaruka murakoze cyane ciao ciao mu Gikari TV izamuka hejuru like share subscribe byose ni by'ingenzi